iyi message yibwire abasore banyu yewe nabaje harahepfo muri nyaturu turabakeneye twebwe nta kibazo dufitanye n'umuntu udakeneye kujya mu gisirikare cyacu n'imbunda ye ntandwe tuyikeneye sa ikiko dufite nyinshi azahite muri wese aza akora ibikorwa ne akendera kujya no mu kiroko defense azaza zarindire umutekano umuryango we siko bimeze mubabwire batahuke hano muri noza y'M23 n'amahoro haro bari bahohotera haro bari bakinguza nimuze amasasa aravuga muri goma buri joro ryose rero mwihanga n'abavandimwe bacu tubahamagare baze bature asigaye bahinge bacuruze nkuko umuyobozi amaze kubivuga murakoze cyane amen ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza w'udakwema kubana n'umuco wacu TV warakoze guhitamo umuco wacu TV uyu munsi ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa mbere 2023 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amakuru nanone yongeye yirirwa arayintambara aho habayeho intambara ikomeye mu bice bitandukanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri kibumba hongeye havugwa intambara imweso naho nuko ndetse no mu bice bya Karuba Sadc naho kandi ahongeye havugwa imirwano ariko nanone amakuru ahari nuko imushaki ho hiri wa mahoro abaturage biriwe bari mu bikorwa by'umuganda imushaki abaturage biriwe mu bikorwa by'umuganda ndetse banakoze n'ikiraro aho hari hari ikiraro cyashaje M23 rero ifatanyije n'abaturage baraza kugisana rwose bakora akazi igakomeye cyane kandi keza k'ingenzi imushaki M23 yakoze umuganda ndetse si mushaki gusa na kicanga kicanga niho yakoze ikiraro imushaki naho yakoze umuganda ndetse inashishikariza abaturage bimushaki kwiyungana M23 gushishikariza abaturage kuba urubyiruko rwakivanga na M23 abadashaka kujya mu gisirikare bakajya muri local defense cyangwa se mu buryo bwo kurinda umutekano kwirindira umutekano ariko bitari igisirikare ndetse kandi babasabye ko babwira abantu bagataha bari mu nkambi zitandukanye bahora bababeshya ngo bazabica bazabica ndetse abo bantu bavuze ko bajya baza kuhakora ibiraka bagahembwa ku munsi bataho kugira ngo abantu bahembwe ku munsi bataha mu nkambi bajye baza rwose ati twebwe buri wese n'amahitamo ye icyo azahitamo nicyo azakorerwa uzahitamo kuza mu bye azaza mu bye uzahitamo gukora ataha mu nkambi nta kibazo nk'uko basanzwe bakora nihagire icyo baba M23 ntibangize turagira ngo tubatume ku bavandimwe bacu batari hano kubabwira bagataha ibyo bababwira ko M23 izasubira inyuma icyo ntago kirimo mwabyumvise nahataraha nahandi gusobozi buhagera namwe ngo ikomeza message ari kuvuga muzizi ko zihari gitegerejwe ni kimwe ubwo ni uruhusa kandi nabyo birashoboka murabyumva mubwire abantu bacu baze bakora imirimo yabo bahinge aborora borore nicyo niyo mirimo tugirira muri Masisi sibyo ra n'abacuruza hano baze bacuruze hanyuma tunakangurira urubyiruko rwacu turabakeneye dukeneye imbaraga zanyu abadakeneye kujya mu gisirikare tubakeneye no mu kiroko defense ntabwo dukeneye abantu bazajya baza ngo bagukinguje inkoko yawe bayijyanye ihene yawe bayijyanye ufite imbaraga nibyo uburyo muzirinda birahari murabyumva iyi miryango yose mu byo abantu baje bakore bashyiremo ibikorwa byabo kuko n'aho bari bahuriye ibyo neza ubundi tuzaba twanahageze ndagira ngo iyi mesaje yibwire abasore banyu yewe n'abagiye harahepfo muri nyaturu turabakeneye twebwe nta kibazo dufitanye n'umuntu udakeneye kujya mu gisirikare cyacu n'imbunda ye ntandwe tuyikeneye sa ikiko dufite nyinshi azahite muri wese aza akora ibikorwa ne akendera kujya no mu kiroko defense
zaza zarindire umutekano umuryango we siko bimeze eh murakoze magize neza kwitabira igikorwa cyacu cy'umuganda kandi ni cyanyu iterambere izi ngo zose ndagira ngo buri wese ntabatuye ntawuvuye hara ku muhanda ngo ature urusisiro rwose abari urwo sibyo wese yakoze uburyo ashoboye kandi ubwitange bwanyu twabushima Imana ibahe umugisha mugize neza arakandi gatonda nakongeraho ntabwo karenze iminota ibiri murebe nk'abantu baza muri bambone mu kazi sibyo umuntu w'umukecu uragenda viburengo aze gukora ni mushaki gukora 5000 francs tena yongera asubira iburengo muri kumvyo mvune kandi bagatinya kuvuga ngo bateye kubahengwa imushaki kandi bakavye uburengo bakaza gukorera ibiraka hehe muri mushaki nuko rimwe babwire bateye kuvunika nibaze mushaki nta kibazo none se ko bazari ubahohotera rero rwose mwihanga nimubwira nabandi kuba niho umuntu w'umubyeyi yaraje rimwe aje mu musara arawubuze tena subiye uburengo rero ubwo rugendo ukuntu ari rurerure cyane Iragiye ari kubabesha ati ngo bazatwika mushaki bazagenza bate none se naza mu musara we wazasigara none se ajano mu biraka ni mushaki ariko afite ubuzima bwiza mu nkambi mubabwire batahuke hano muri no za M23 n'amahoro haro bari bahohotera haro bari bakinguza nimuze amasasa aravuga muri goma buri joro ryose rero mwihanga n'abavandimwe bacu tubahamagare baze bature asigaye bahinge bacuruze nkuko umuyobozi amaze kubivuga murakoze cyane amen tugiye kugaruka cyane kuri operasiyo ebyiri M23 yakoreye igisirikare cya Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo n'abafatanyabikorwa babo barimo Sadc abafatanyabikorwa babo b'ingabo z'u Burundi ndetse na wazarendo ubwo n'abandi batandukanye bakorana ariko by'umwihariko ingaruka cyangwa se ububabare bukaba bwarageze ku basirikare ba Sadc ndetse n'igisirikare cy'u Burundi twavuga ko yari yateguwe indi ni operasiyo yari itunguwe ariko M23 yifatamo neza duhereye ikibumba nk'uko twari twabibabwiye nuko kabayeho FARDC sinzi uwayishutse ko M23 yaba yasubiye inyuma aho mu bice M23 isanzwe ibamo maze binjira muri ibyo bice rwose ntabwo bafite biteguye bavuga bati ahangaha ni wacu barahageze rero aho ngaho kanyamahoro nuko abahungu b'intare za sarambwe barabihorera FARDC yarahinjiye irahagera iridagadura irakora surveillance ibura abasirikare ba M23 yumva ko rwose nta mwanzi uhari ndetse abasirikare ba FARDC na Sadc nk'ikipe yari ihari bafata ibitiyo batangira gucukura indaki bagira ngo bahashyire ibirindiro bikomeye byo guhashya M23 ku bw'amahirwe make yabo aribyo byago byabo nuko ibyo byose babikoraga intare za sarambwe zibareba ziri hafi bamwe bari mu myobo abandi bari mu biti hejuru rwose babareba imbunda ziregeye abahungu bakanze intoki zabo ziri kuri target ikibura ari ugukanda target ubundi bakangiriza umwanzi byarangiye rero M23 bumvikanye kurasa umwanzi nuko umwanzi wari ufite ibitiyo n'amasuka arimo acukura indake n'abandi basirikare bakeya bari bari kubacungira umutekano maze abahungu barabarasa koko barabarasa ugerageje kutigitiyo ngo ajye gufata imbunda bakarangira umutwe bawumenye ku buryo bivugwa ko bishobora kuba nta n'uwo kubara inkuru wasigaye usibye ko akenshi abasirikare iyo bakoze operasiyo nk'iyo basiga nibura umwe wo kujya kubara inkuru ngo avuge uko byagenze amakuru rero nuko ameze kuri iyo operasiyo yabereye kanyamahoro mu bice bya Kibumba intare za sarambwe zikatangira isomo ritazibagerana muri FARDC ndetse na Sadc hamwe n'abarundi amakuru ahari na yuko batazibagirwa ibyababayeho ndetse abenshi bahahamutse kuri uyu munsi rero nibwo FARDC yongeye kuharasa ibisasu muri ibyo bice ariko si kwarukurwana ahubwo kwarukurasa ibisasu nk'ibisanzwe
abanyamakuru cyangwa itangazamakuru ryo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ryahawe gasopo yo kutatangaza ukuri ku byabaye ahubwo bagomba kujya batangaza inkuru zibeshya mu rwego rwo kugira ngo abaturage bativumbura ndetse n'abasirikare badacika intege ku rugamba abandi bakajya batinya kujya ku rugamba. Hari sisteme yuko iyo abasirikare bamwe bapfuye abo bari kumwe ntabwo babasubiza ku rugamba ahubwo bashaka abandi bakuye ahandi batazi byabaye akaba aribo baza bajya ku rugamba n'ubundi bahagera bagasanga intare ziryamiye amajanja zikaba rasa koko zikabatemba. Uko niko byagenze rero ku buryo ngira ngo nababonye amafoto y'abayobozi ba Sadc wabonaga yuko bababaye nubwo bagerageje kugaragaza kwihishira mu mujyi wa Goma kugira ngo bitagaragara mu maso y'itangazamakuru ariko wabonaga yuko bababaye. Indi operasyon yabaye mu ijoro ryo kuwa 21 rishyira kuwa 22 ariko mu gitondo cyo kuwa 22 ni operasyon yari yateguwe yabereye mu mujyi wa Sadc. Ngira ngo benshi mwagiye mwumva amagambo avuga ko Sadc yafashwe. M23 ntiyigeze ifata Sadc. M23 yageze isake irangije ihakora kantu irangije yisubirirayo. Ni operasyon yateguwe mu buryo budasanzwe rwose, operasyon zisanzwe zikorwa za gisirikare aho amakuru angeraho ahamya yuko M23 intare za Sarambwe zavangavanze abasirikare ba FARDC wazarendo abarundi na bagenzi babo ba Sadc babavanga muri mayizori y'igikoma cyangwa mu bikoma bya mayizori. Iyo operation ni operation yabaye muri ya masaha abasirikare ba FARDC bari barimo kunywa gakoma abandi binywera urumogi n'itabi nk'ibisanzwe maze intare za M23 zirabinjirana zirabarasa zirabica koko zirongera zirabica zirabatsembatsemba. Amakuru rero yemeza yuko ababashije kurokoka birukanse bakizwa n'amaguru ubundi nyuma yaho imirambo n'ibindi birandagara muri ibyo bice. Abamwe bagiye baraswa umugenda abandi bikarangira barambaraye ari inkomere. Ibyo rero nibyo abaturage mu mujyi wa Sadc babonye batangira koherezanya ama audio mu magroupe bavuga bati Sadc déjà tombé. Ariko mu by'ukuri Sadc ntiyari yafashwe kuko iyo operation yamaze kuba intare zisubirira inyuma zirigendera nta n'uwamenye aho zaciye usibye kubona abasirikare ba FARDC bapfuye abandi bakomeretse ndetse abandi birukanka. Amakuru rero avuga ko intare za M23 zahise zisubira inyuma maze abandi bakagenda bakarasa mu bice bitandukanye byo muri byo hafi ya Sadc ngo bari kurasa M23 ariko idahari ari ukugira ngo bimare ubwoba. Amakuru rero nk'uko byemeza nuko uyu munsi habaye imirwano tariki ya 22 z'ukwa mbere 2024 imirwano yabereye ahitwa Pilote na Mbuhi aho ngaho hose ni mu birometero 4 uvuye muri centre ya Mweso aho hose bikaba byarangiye intare za M23 zihigaruriye ubundi wazarendo katanyama n'abandi bagenzi babo bose bata imbunda barirukanka bakizwa n'amaguru abandi bakiyambura imyenda bakagenda nk'abasivile. Amakuru kandi aturuka Imbuhi atangaza yuko abarwanyi ba M23 bakurikiye wazarendo bakayitesha umutwe rwose bakayirasa ku buryo budasanzwe. Saho gusa rero koko kuri axe ya Karuba na Sadc M23 none naho yaje ikafata akandi gace aho muri village ya Gisura yafashe agace kitwa Kasundi ako gace nako M23 ikaba yamaze kukigarurira kakaba kari mu birometro 5 gusa uvuye mu mujyi wa Sadc aho hose M23 ikaba yamaze kuhafata akaba ariho yashinze ibirindiro. Aya makuru turi kubagezaho ku munsi w'ejo tuzayasesengura ku buryo burambuye turi kumwe n'umusesenguzi wacu Olivier utabashije kuboneka muri uyu mugoroba ariko ku munsi w'ejo aya makuru tuzongera tuyasesengure ku buryo burambuye. Mu gace ka Mweso rero nkuko twari tumaze kubibabwira hafashwe ibice bitandukanye ariko nyuma yaho FARDC n'umujinya mwinshi yahagurukije suko ya 25 maze ijya kurasa mu baturage yibwira ngo iri kurasa M23 ariko makuru hari suko yarasaga M23 ahubwo yarigamije kwihimura kuri M23 kuko yari maze kubica
rihitamo kwica abaturage bo mu bice M23 ikontrola kugira ngo yitwe ngo irimo kubabaza M23 kandi naho bihuriye nuko yarashe ibibombe ku rugo rw'umuturage rwose ku nzu inashakaje ibyatsi na nubwo ari inzu isakaye wendaniya isakaje amategura cyangwa se amabati ku nzu isakaje ibyatsi maze baharaza ikibombe iyo nzu irasenyuka irangirika ibyo bibombe rero bikaba byangirije byinshi birimo umwana w'imyaka 15 umujene w'imyaka 15 wishwe n'ibyo bitero ndetse abantu batatu nabo bagahaza gukomereka muri abo bantu batatu bakomeretse harimo umugore umwe ndetse n'abagabo babiri ibyo rero ni ibintu abaturage bo muri ibyo bice bakomeje gutuma barakarira FARDC ahubwo bagakunda M23 kuko nyuma yuko ibyo byose bibaye M23 ihita yegera abaturage ubundi ikabahapore ikabikanganisha ndetse ikabereka yuko bari kumwe kandi ko yiteguye gukubita umwanzi ikamusubiza kure cyane kashoboka M23 ikomeje kwereka urukundo abaturage bo mu bice bikontrolwa na M23 mu bice bigiye bitandukanye aho rwose ikomeje kubafasha muri buri kimwe cyose na muturage uri guhura n'ikibazo cy'imibereho mibi cyangwa se ikindi kibazo amakuru akomeza kutugeraho na yuko kandi muri Republika Demokarasi ya Kongo mu bindi bice bitandukanye ubwo tugiye kuva mu bice bikontrolwa na M23 tugane ahandi amakuru ari kuvugwa na yuko Perezida Tshisekedi yaba yungutse igitekerezo cyo gushaka uburyo ki ahangana na Alliance Fleuve Congo ihuriro ryihuje na M23 ariko ririmo amashyaka atandukanye arimo ishyaka rya Corneille Nangawoze ari perezida wa komisiyo y'amatora ari nayo hize Tshisekedi ku butegetsi kuri manda ye ya mbere uyu mugabo Corneille Nanga nyuma yuko atangaje yuko yihuje na M23 yahisemo gufata inzira y'ishyamba kugira ngo akureho ubutegetsi bwa Kinshasa uyobowe na perezida Tshisekedi nawe yegereje umuryango we mu rwego rwo kugira ngo barebe ko bacubye imbaraga za Corneille Nanga n'icyizere Corneille Nanga yarafitiwe mu baturage bo mu bice bya Hontiwele no mu bindi bice akomokamo bya Kisangani na kandi amakuru rero nayo yuko murumuna wa Corneille Nanga yamaze kugirwa guverineri w'intara ya Hontiwele ibintu bya politike buriya abari ni nko gukina ikarita utanze undi iturufu aba amutsinze cyangwa se utanze undi ikarita nkuru nyine abamutsinze ariko nanone nawo muri politike nta upfa gutsindwa arakomeza akazunguza arakomeza akagerageza agahangana cyangwa se agahatana uyu murumuna wa Corneille Nanga yitwa Christophe Nanga rero yatangaje yuko yitandukanyije na mukuru we Nanga uyu mukuru we uyu murumuna wa Corneille Nanga rero yagizwe guverineri kugira ngo ace cyangwa se agabanye imbaraga z'umurindi wa Corneille Nanga Alliance Fleuve Congo ariko ni ibintu bizamugora cyane ndetse yanatangaje yuko na papa we yaba uyu Christophe Nanga na papa wabo Nanga ngo bose bashyigikiye Tshisekedi ndetse bamutoye urumva yuko ni propaganda iri gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa kugira ngo umuryango wa Nanga witandukanye na Corneille Nanga na Alliance Fleuve Congo maze bahitemo kurwanya Alliance Fleuve Congo bafatanyije n'ubutegetsi bwa Kinshasa ariko kuri uvugira ngira ngo nubwo yatangaza biriya n'iyi myanya hawe niyo kugira ngo barebe ko bagabanya nibyo abantu bajya bavuga abasesenguzi cyane ubutegetsi bwa Kinshasa buhangayikishijwe cyane na Corneille Nanga wihuje na M23 maze turufu Tshisekedi yitwazaga avuga yuko abo ngabo bari hakujya abo ngabo abo M23 irwanira ndetse na M23 ari abanyarwanda iyo turufu ya Tshisekedi ikaba yarahisishya direct Corneille Nanga kihuza na M23 ibyo rero bikaba byaraciye intege Kinshasa igahitamo gushaka uko yajijisha abanyekongo ariko kwihuza n'umuryango wa Corneille Nanga ngo barebe ko bacubya cyangwa se bagabanya imbaraga Corneille Nanga azanye andi makuru ahari na yuko Tshisekedi ubu ngubu uyu munsi yagiranye ibiganiro na Blinken asabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nanone ko agomba kugirana ibiganiro agomba gukemura ibibazo afitanye na M23 biciye mu nzira ya diplomasi ko inzira y'intambara Tshisekedi ashyize imbere idashoboka Amerika yayanze rero Amerika yasabye Perezida Tshisekedi ko
agomba kugirana ibiganiro na M23 bagakemura ibibazo bafitanye. Ibyo ni byatangajwe n'umuvugizi wa Briken, ndetse kandi atangaza ko uyu munyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye Kisekedi gukemura ibibazo byagaragajwe na misiyo z'indorerezi agafata ingamba zigamije kuzamura icyizere mu nzira ya demokarasi ikomeje. Ibyo indorerezi z'amatora zagaragaje nuko habaye uburiganya bukomeye cyane mu matora yatumye Kisekedi aba perezida muri manda ya kabiri, ariko Briken agaragariza Kisekedi ko yagiyeho mu buryo bw'uburiganya maze amusaba ko agomba gushaka icyo akora kugira ngo yongere azamurire icyizere abaturage ayoboye bataramutoye. Ngayo nguko rero ko niko bimeze, ayo niyo makuru ahari ku munsi wejo. Na makuru tuzasesengura turi kumwe n'umusesenguzi wacu Olivier, ndetse n'andi makuru azaba yaramutse nayo tuzabayabagezaho. Amakuru kandi nayo ko muri uyu mugoroba habaye akantu, nubwo ari amakuru nkitohoza ngo menye M23 ikoreye akantu hehe, ibabarije FRDC ahagana hehe. Amakuru ahari nayo ko muri uyu mugoroba cyangwa se mu masaha ashyira ijoro yo mu Rwanda, nayo ko FRDC nafatanye ibikorwa bayo bongeye kubabazwa ku buryo bukomeye. Nagushimiye cyane, komeza ugubwe neza, ugire impagarike n'ubugingo. Warakoze guhitamo Umuco Wacu TV.